Sí, te digo, lo amo yo. Aquí vamos. Animal World Talent. Tú lo amo chenero, como se hace. Pero como que singa, no sabes, yo no sé, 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 nazampuruza kandi nibitazashoboka nzakubwira ibyo ntabwo yabyanga mu muji wanje so yeah birumvikana so yeah ni gucyo kandi ikindi waruvuze ku kinabyira abanyarubyiruko nimbura umunyarubyiruko actually the youth stage ngira ngo igaruke mu myaka 40 nimba utari wageze imyaka 40 uracyari umunyarubyiruko idomara ni mufite abana 10 ariko utari wageze imyaka 40 uracyari umunyarubyiruko ufite ibindi byinshi byo gukora uracyari mu ndoto zawe icyo nabashishikariza icyo wehe uri gukora ubu ngubu nk'uyu umunyarubyiruko nimba uri kumva kinejeje ababyeyi bawe komeza ugikore nimba ubona kitanejeje ababyeyi bawe please stop it ikindi uracyafite igihe cyo gukorera ubukuru bwawe nangwa se ubusaza bwawe ko shaka ikintu cyo wakora mu iki gihe utari wageze mu myaka 40 shaka ikintu cyo wakora cyo uzagera mu bukuru bwawe nangwa se mu busaza ukavuga uti oh iki ngiki kizandengera urubyiruko mu byumve ndi kubwira urubyiruko utari umuntu wese utari wageze imyaka 40 ashaka ikintu cyo yakora cyo azagera mu bukuru naba se mu myaka ye mikuru naba se mu busaza bwe mu buzehe mu rundi rurimi akavuga uti kino kintu cyandengera ikindi ikintu cyo gukora abari umukobwa abari umuhungu utari wageze imyaka 40 ugomba ko ufite imyaka 13 10 gupandisha utari wageze 40 All right, ladies and gentlemen, how are you? I'm Akulu. Turagarutse kuri VOY. Tumaze iminsi tutaboneka kubera akazi kenshi. Reka dutangiye dusuhuza abantu baherereye ku mpande z'isi hose, hari muri Afrika, muri Amerika, abanyaziya bose turabasuhuje. Twihuse dufite abatumirwa hano, dufite abantu bari special. Dufite abatumirwa babiri, twatangira tubaha akanya bakatwibwira. Kwahera kuri Dr. Aaron dufite umutumirwa ufite izina rikomeye cyane rinini kabisa twaguha akanya nyakubahwa Dr. Ya murakoze kunyakira kuri VOI amazina ni Dr. Eri Mao ukora kuri The Dune TV ndetse umwe mu baririmbyi bagezweho muri iki gihe kumenya ibirenzeho wagenda kuri Dr. Eri Mao ikindi nashaka kuvugaho uyu munsi Dr. Eri Mao wakwibaza mbese ni umusore nangwa se bite ya Dr. Eri Mao mfite urugo mfite umugore utareba w'igitangaza murakoze kunyegera kuri VOI wow reka tukurabira amashikarisi wow karibu muzungu bushya twa turi kumwe yagarutse afite fresh air afite stamina Yeah man, karibu man, twibwire n'umugacyo nanone. Oh, murakoze cyane. Amazina yanje nyitwa Muzunga Espoire, amazina ababyeyi banje banyise. Ya ndishimye kabisa kugaruka hano kabisa kuri ino channel yacu y'uruziruko, channel y'abantu bose ugomba kwisanzuraho ukavuga ukuri kandi ndishimye kabisa cyane kandi turabwiza ukuri ntabwo tubishisha icyo mutubaza cyose nk'abatumirwa turabohoka kabisa tubi free. Turakwakira mu izina rya Yesu. Cyane kabisa nuko. Mr. Dr. Aaron, uri kumva umeze ute? Meze neza Louis, bimeze bite sura? Ni fresh kabisa. Okay. Twakire muri studio muri studio za VOI, ni studio y'ijwi ry'urubyiruko. Hano tukunda kuganiza abajene, kandi uracyari umujene nubwo atubwiye ko rimariye. Hanyuma twihuse. Biri kugenda muri no minsi? Ya biragenda neza nta kibazo. Muri social media nkunda gukurikirana
YouTube channel yawe ibintu bimeze neza nkunda kubona muziki nkunda kubona ibiganiro bite ubu bimeze gute ya social media kweri ndahari kuri The Don TV bimeze neza nta kibazo YouTube channel yarakuze ariko kuba yarakuze ntago bimenyeshe ko yahagaze ahubwo naracyakura gusa byo abatari badukurikirana kuri The Don TV ibuka yuko The Don TV iriho impamvu ya entertainment na edutainment urumva irigisha kandi gashimisha urumva so ukeneye kumenya bimwe birenze kuri The Don TV wagenda ukandika DEDUNITV urabona ama video dukora gatandukanye hamwe no kuri Dr. Erimao kuko navuze kuri social media ndahari Facebook ndahari TikTok ndahari as Dr. Erimao uretse yuko The Don TV ntabwo twagira TikTok account uretse yuko kuri Twitter hamwe na Facebook ahandi hose hashoboka Dr. Erimao ndahari kandi Dr. Erimao naho ni edutainment and entertainment music so rumva ni edutainment na entertainment The Don edutainment na entertainment Dr. Erimao so byose rumva kare bintu ibimwe bikubiranyije hamwe so kandi byose biri active as of now nukuvuga ngo bikomejemo Wow, agata mukanye muzi kudusangizaho neza mu buryo bw'imbitse agatongaho wambaye neza kabisa. Ah, urakoze, urakoze gushima. Waturangira hano wambare. Bakwambika shotka. No, ibi ngibi byo byaturutse kuri gakondo man, ibi n'ambaye byaturutse kuri gakondo. Yeah. Ubwo bisobanura iki? Kaza kamatsiko. Gakondo navuga muri make ya wenda ndashatse kwinjira deep. Ibi n'ambaye byose ni product ya Africa. Wow. Yeah. Made in Africa. Mhm. Mm. Yeah, that is good. Designer wanje ari muri Africa ntago ari hano muri America. Okay. Ariko akeneye aba customer by the way, akeneye abakiriya. Mhm. Ntago yadutumye ubutumwa mbambariza ariko it is your private. Oh yeah, ukeneye designer wanje wenda urabona uburyo nambaye abantu b'abastare namwe muri yo ngiyo mushaka. Duba designer nanga se ukabutari umustare kukabushaka kurebeka neza you know baravuga ngo urebetse neza nico cyubahiro cyawe urumva so Samila Joy ugize chance ukagenda muri Africa hari ahantu uhita cyangwa ari muri Hoima district nanga se Kikube district ugende kuduka rya Samila Joy ura muhungu wa Pastor Bampata aragukorera design y'ishaka yari yose murakoze oh wow yep uko babyumvise abantu ubutaha cyangwa se nubuza kubishaka ni tujya kugera ku mwisho w'ikiganiro uri buza kutubwira ukuntu twamugera nubwo bitoroshye ariko ntago ari gukora isi yabaye kadomo hari uburyo bwinshi bwo kwa gushipinga ugasanga ikintu cyanyuzemo neza ya muzungu ubwo duherukana uri mu mashimwe uri gushima Imana wasaga n'umuntu uri mu butayu wasaga n'umuntu mu basengesho ubu umwuka uri kubwira iki itorero Oh, unyine je ndavuga kuri unyine nkuka twese turasenga ariko jewe ari unyine ari mtu ndakicemera cyane ndavugira ni kuri cyane kubwoko bwacu bwa Nyafurika cyane nkatwe abantu batubavuye nyine ira muri Kongo basamusanga basiga bakora ibintu bitari byiza mu makanisa kandi nta makanisa unyine menshi ari benshi yaba nka business ari gusanga umuvandimwe afite umuvandimwe wawe mwaje tugasengamo Je bira bitsimbikunda cyane. Ndi umukristo nyemera Imana. Je kutunyemera Imana. Nyemera Imana icambere. Kanisa rya mbere Imana yishimira. Uyu muti. Icyo ni cyambere. Icya kabiri ukamenya kubana n'abantu. Kubera ndi umenye kuba ntuva ngo usenge Imana ubana n'abantu nabi. Kuri jewe nyina ari abantu. Yego simvuze ngo ari abantu yego bazi Imana kandi banavuga ijambo nyaryo. Ariko nyina makanisa menshi cyane majoritse tunumugije impari ko ntwazavuga n'ese ndanavyemera cyane bero kwanza izishyira umuntu iyo wapfuye kitakagishije ni ko je ni kumvuga muzungu abapasiteri twabageranya n'abashumba ni ire kosa ririmo ko umushumba agiye gushaka intama ze oh ya rirahari ndakubwiza ukuri ubu nyine nkatwe mu hano muri Dayton usanga abapasiteri ari bintu bavuga imbere y'abakristo cyangwa ugasanga abakristo ari bintu badakora cyane ari bintu bakora bitari byiza cyane nta kuntu umbwira ngo waje mu ikanisa
gukura guma gukora imiti meze nka gym wabwira amaboko niyo mpamvu nyina abantu benshi batagifata umwanya kuja ku kanisa niyo muzi kwitirana imisomo mu Rwanda cyane uzorebe amakanisa yabo cyangwa ibintu byose ari ibintu bakora bitanezeza Imana kandi kuramya Imana si kuvuga ngo uramya Imana wawe ukora ikintu kitanejeje Imana ugomba gukora Imana umeze neza cyane uri muri forme ni ari parango usanga kura bashyira nk'igisirimo mu tsirimbe ugasanga akoresha ibintu agakoresha imbaraga ziwe agakoresha ntakoresha umwuka w'Imana ubura mu bantu n'icyo kintu no kugira kabisa ubijanye n'ibyo uri kugwanya igisirimba igisirimba si nkigwanya kandi nanjye waho bivuga ndagikunda cyane ndagikunda ariko bareke gukoresha amaranga mutima yabo bareke gukoresha bakoreshe iby'Imana ishaka kubera ukuntu umuntu uzusirimba arabantu basirimba ugasanga ko arakora nka majimu nawe ndabizi ko uzubireba ariko jewe igisirimba ndagikunda kandi sinkigwanyije kandi na Dawidi ndagira atambiye Imana kandi n'umuntu niwe turebera tugomba kumureberaho ariko ugomba gutambira Imana ubiciye mu muco biciye no mu Kristo bwawe murakoze cyane a doctor hari icyo wamwunganira cyangwa icyo wamubazaho wena ndashobora kuba opposite nawe yavuze ntago ari kurwangisirimba ko nawe aragikunda nuko wena ndashaka kwinjira deep muri bya Bibiliya ariko ngo Dawidi yaratambye hariho ngo atambye akuramo n'imyenda yose ngo ari gushima Imana kandi buno igihe kiriho mu gihe cyo turimo abantu bose bakora ibintu currently nangwa se kino gihe bakurikiza ku byahise livers kuba gukurikiza example y'ibyahise so ni ukuvuga ngo abantu mw'iki gihe Yesu yariho nangwa se Yesu yakoze ibintu ibyo yakoze tukora nk'idushaka kugera ikigirenge mu cya Yesu dushaka kugenda nkawe nkuko yakoze Dawidi nimba yaratambye nimba hariho watambye agakuramo n'imyenda agakoresha imbaraga ze zose gushima Imana nangwa se kwereka Imana ko yishimye nje numva nta kibazo bitwaye okay yes we nimba ari kureba wenda ku ruhande rwe hari ikibazo ubwo nawe ni ku ruhande rwe ariko njewe kuri njewe nanjye iyo bigeze mu buryo bwo gushima Imana bro urirekura hari ibintu byinshi tunyura mu mana urumva noneho kwavuze maranga mutima hari ibintu byinshi tunyuramo byagera mwakiragiye cyo gushima nangwa se wavuye muri ibyo bintu bigatuma wirekura nko kubivuze noneho abantu birekura gutandukanye hari umuntu ugomba kwirekura gasanga aricaye ari gusmilinga ariko yicaye hari wundi urirekura ugasanga amarira garaje mana kubera ibyishimo atari ukurira kubera umubabaro kubera ibyishimo ugasanga amarira araje hari urirekura kuko uno yari yirekuye yicaye ubundi bikaba opposite ugasanga ari kubyina bya hatari kera mana abantu barasimbukaga ugasanga muri Afrika abantu barasimbuka ugasanga ageze ngo kubati kurutwe ku plafo agasimbuka igeraho mana ahubwo mu iki gihe ntago bagisimbuka bro rero urumva hari abantu ugomba gusanga bari gusimbuka ari imbere kubera kwishima ari gutendereza ugasanga abandi baricaye mana mu ntebe mana bo ntacyo bibabyiye urumva so urumva hari abantu bishimo kundu gutandukanye so I don't judge anybody if they celebrate nawe se banezerewe uburyo butandukanye n'ubwanje yakubera nibibazo tuba twaranyuzemo nabyo biratandukanye anyway yeah umusungu brother ndumva gushaka abakristo ntako seririmo kuko ubundi umushumba agomba kugira intama umushumba areberera intama ze nizo abashinzwe so ahubwo njye numva nahakuraje abashumba nicyo kintu mva kiriho kuko abashaka abakristo abashaka intama za tatanye n'ubwo bakomereza aho ngaho ikomeje nkiriyo ukunda gusirimba kuko nkubona umunsi ku munsi uba wana bipostinze ubundi gusirimba bishatse kuvuga iki bishatse bisobanura iki ubwo gusirimba no guhimbaza Imana uririmba abahimbaza Imana no gusirimba no guhimbaza Imana je muvandimwe ibyo avuze ukuri cyane
kiri umuntu ati ahimbaza ukuntu abyumva ariko nje wari kintu takicemera rwi uzusanga nkeje umundi simbesha ejo ndi kwari twige hano muri Dayton dufite igitaramo tuzatubwira cy'urubyiruko tuzatubwira twaka tuzunguka ama state yose ejo ndi tuvuye muri Lexington hara muri Kentucky ikindi kizakurikira kizabaho sikenzi finanze zabatubwira ngabavandimwe muzobana ku mwanya tuzagenda tuhimbaza imana dutubira bavuga butumwa akatubwiriza tukaririmba tukanasirimba ariko njewe ico nyokunga na icuka zarumbajije muvandimwe n'abaravuze benshi basirimba ariko ari abasore benshi b'ubuziruko usanga baje baje muri za gahunda sa ndinda kugira kugira naje nzambibona ugasangaje gahunda afite nyine umukobwa ibyo ntago yaje gusirimba cyangwa ugasanga bamwe yaje yamunyizuka mu nzu y'Imana waje mu nzoga ukaza akamasirimba akagira ngo yaje ngo uragira ngo muri kumwe muri kumwe kumbe ibyo bamukoresha ni nzoga ya mwoyi n'ibimugya mwoyi ugasanga karaza kwikurira mu kanisa nje nizo bintu byajinga cyane nakuvuga ngo njajinga ngo nakuvuga ngo gusirimba gusirimba no kuri nibyiza nani naratirimba zo nabire ngo kuntu wabivuze ndabipostinga kandi narabikunda ariko jewe nivyo mitu jewe nyanga kuza mu nzu y'Imana ari za inzagonda za wazanye wazanye waje mu nzu y'Imana waje kuririmba waje kuhimbaza je aho ndisa turi kumwe ariko waje muri za appointment zawe ari waje kwara n'umukobwa waje wasinze wa mwoyi bimoge waje mu kanisa jewe kuri jewe rwi je ndi kumzumva abashumbibo baguma kuyobora intama zabo kandi azitubira neza naje aho mbaka bisa abaseri baranzi kandi ndasenga no buri munsi n'ukuri wa gatandatu dufite igitaramo tuzagenda guteranira zona batubira mu mushaka tuzabane ariko nje kuri nje rwi nko kumwe ama meyane jewe ni kumzumva ariko reka nsuze nyuma gatoya dushushanyirize neza bro ni gute umuhungu n'umukobwa wa pankuru bajya gusirimba mu rusengero babigenza gute bajya gusimbana imbere kuri stage bigenda gute bo ndakubwiza ukuri baba bafite namba zabo ufite umugirlfriend wawe inshuti yawe mwebwe mufite tugi par exemple kutaba turahurira mu gitaramo ugasanga ibo baje muri za gahunda zabo ari gukora mu imodoka usambanya gukora mu imodoka ya ugasanga muvuga ngo dufite nya appointment wowe se tugiye ugiye uratandukiriye ndi kukubaza mu rusengero mindani byo mu modoka tugihora mindani ni gute ba bagira gute ngahana isinye bahana isiri ko bari buze gusirimba bitandukanye n'iby'abandi ko bari buhurire ku ikanisa yes ibyo byo kuvuga ngo bahuriye ku ikanisa ni bo bonyine bababikoze babafite namba zabo bakaganira njiri kunyobuzumva njiri kunyobuvuga kabisa niko nzumva ibyo byo tuzabiganira ikiganiro gitaha ibyo byo mu modoka byo tuzabiganira ikiganiro gitaha yes dogita kandi wowe yeah I think ibyarashatse kuvuga most of the time ugomba gusanga abantu benshi bari mu ikanisa percentage nyinshi ni abakobwa nangwa se ni igitsina gore akunga ko karumvika igitsina gore so ugasanga these boys nabo hano hanze baba bararusha abakobwa bo hanze batuje kwishisengera so bakabazi neza ku mukobwa w'umutima umukobwa mwiza ari mu isengera so bakafata ino decision yo kugenda ku ikanisa atro kuvuga ngo bagiye gusenga Imana ahubwo ari kuvuga ngo bagiye gukora iki bagiye ku meeting mbe ikanisa iba nka meeting point ya boy na girl iba nka meeting point y'abahungu bari gushaka abakobwa none umuhungu basanga bagomba kuzanga ka group k'abahungu batatu nangwa babiri ko biragoye kubona umuhungu umwe uri gushaka umukobwa agiye ku rusengero wenyine ahubwo arashaka undi muhungu bagendane ari nka escort noneho nagera ku rusengero ibuka kare umukobwa amuzanye watumyaza bizira saa zigisirimba noneho kugira ngo presence irebekane ko yageze mu rusengero saa zigisirimba bisaba songa mbere aje imbere kugira byine akore mu bunyenye yerekane ko yagaragaye ku rusengero noneho barakobwa harareba kubera saa zigisirimba nabyo biragoye kubona abakobwa batagiye gusirimba biragoye kubona umukobwa asigaye mu ntebe so kugira umuhungu nabe so closer to that girl arahita atarukira imbere aje gusirimba none kuko hari aba baba bari mu kavuyemo bari together ku kintu yavuze ku byerekeranye amatorero yavuze ko hariho outbreak ni ngirwara yadutse y'amasengero insengero nyinshi hano mu ikanisa muri Dayton bambe so nanje aho ngaho mfite commentary
nakabazo nangwa se suggestion mwebwe mwabanyafrika mwe nangwa se mwebwe mwabantu mwe ko muva hamwe ko muva muri afrika mwese muvugura urimi rumwe ni kibazo cye kuki mutakora urusengero rumwe ni kibazo cyi kuki buri muntu ashaka gukora ikanisa ni kibazo cyi kihari muri comment bazo bro ni muri community yawe nanje wenda ni muri community yanje nanga se urabize afrika tugira cultures zitandukanye right ariko nimba muri culture yawe ibiri mo nanga se muri community yawe bro nanje muri community yanje birahari hano muri Dayton Dayton nagari ni cyane ariko abanyafrika barimo ni benshi ariko usanga buri muntu ashaka gukora ikanisa kanisa what's wrong what do you mean it mean Catholic church bagire building kuki batagira Catholic church imwe abarokore church imwe abayehova church imwe abamizinima church imwe that is what you mean abayehova bo tubihore kubera bonikesi yabo bo bafite ukuntu basenga ariko tuvuge nka Christian Pentecost right Pentecost karumvikana neza ko nta muntu webeka akam Pentecost nimba ari Pentecost church muri Dayton mwese muranya abanyafrika kuki mutakora imwe uko nukuri wenda tuvuge mwabaye benshi noneho sawa mwabaye benshi nibyo birumvikana ntambwo mwakwirwa mu kanisa mu misa imwe wenda bamwe baje barasenga abandi bavemo abandi binjira ariko byerekane ka rusengero rumwe ni mpamvu ki umuntu arava mu rusengero akaja kuja gushinga urundi rusengero kandi mwese ni imani imwe mudusobanure imani uzatuzanira umupasiteri umwe nangwa nimba ari umupasiteri umwe wabisobanura neza wasohotse mu kanisa runaka akaja gushinga urundi rusengero azaza kuri The Don TV nangwa kuri Voice of Youth badusobanure neza impamvu abakora insengero ibiri imana nimba nta kintu kiri behind nimba nta bro biraducanga mani nk'abakristo mani namwe bakristo nibyo muri intama barana abashumba ariko mureke kuba intama nyandama zino za me ya mubi intama zitari intama nyandama mani ari nk'iri kunganira umuvandimwe ibyavuze umuvandimwe avuze ukuri kutavangiye kandi n'ukuri umuvandimwe wazanye hano iyi ni doctor jewe nyamwe mikaravuga ukuri kandi bazavuga mu kinyamurenge ngo ukuri gusha muzi ko tigushe ngomba kuvuga ukuri ibyo bintu yavuze ni byo kuri je wahubwo nani azantubira kuri channel yiwe nani zakuzanye ukuri ku bizo bintu yaravuze za makanisa je yego twese wavuze ngo tuvuge ku ntutu ariko nta kibazo kuri jewe turabanye mu rengi nta kibazo nta kibazo tutabanye mu rengi abafa abanyarwanda abavandimwe kwese turabavandimwe muri Yesu Kristo nkatwe hano je yego sinkubesha hano abanyamurenge bafite amakanisa barenga 10 kandi hari kanisa rimwe ugasanga umwe karavamo agenda agashinga igiye ari ni kanisa nje wizi sinshaka kubivuga mu izina byonyine aho riri ririgize ni famiye gusa yiwe umugore n'abana biwe sivuga zina ry'umuntu yatago ndengera ndavuga bafite kanisa vuga muri rusange vuga muri rusange ya ugasanga muri genero batugatera amabuye yego ugasanga uzanye ruri afite famiye yiwe cyangwa doctor ari afite famiye yiwe akamazana akavanguje kene kwa pasteli akamaza agenda akafata piano abane bakaba ari baranye ugasanga ibyo ntitabarishije ese muzungu twese dufashe ikanisa rimwe kwa kundi yabivuze muzungu kuba ikanisa twese rimwe tugashyira hamwe zaba byiza kurusha kumara kwavuga ngo muri kanisa ya pasteli ngo ukamusanga uvuye muri kanisa yo gushinga ryawe umuvandimwe kabisa ukuri uzavuze ukuri none muzungu bagarukiye wowe washinze yawe kanisa nje ndakanita nyushinga nje ikana kugika nita jambere ryanje mu mutima nje ri kumzemera kandi gusenga imana ndakubwira no kuri gusenga imana tukuvuga gusenga na rafikanisa gusenga imana ugomba gusenga imana uri mu nzu yawe uri mu cumba cawe uri mu mutima ugasenga cyambe ugasenga mu mutima cyakabi ugafata umwandi kiyerera n'umwanya wawe ugasenga uri mu cumba cawe ugasenga imana nje ndyo kanita nyemera ndakuvuga nje gushinga kanisa ryanje tari ndyo singa nje ri kunyakubwira tari ndyo singa All right, ikiganiro hano birakaze abapasiteri nibuze kutwandikira muri comment cyangwa banaduhamagare tuzabona abatumire atuyobwira tuzabatumire ariko nta kibazo kirimo ikibazo hari ibibazo biri dokita yibajije abantu bahuriye hamwe bakazajya basengera hamwe nimba koko Imana dusenga ari imwe nimba ibyo twemera twemeranya ko twemera Imana imwe yego
There we go. Dr. Erima. Good? Yeah. Alrighty. Microphone check confirmed. Hey yo. Hey yo, my people, what's going on? Right here, we are at Chakatu, Rock City. If you can see down here, it's a mountain, stony mountain. Down here is a stone. You can see my shoes, it's a nice shoe. Nice shoe, nice shoe. So nice. We are shooting, this is behind the scene, we are shooting a song called Jitahidi Song. Very soon you'll be out at Dr. Eri Mao. So if you want to look at that song, just check at Dr. Eri Mao. You go find it. We have brought you to a nice location. We have a big team right here, KBDC. KBDC featuring Dr. Eri Mao in this song. They are nice dancers. So don't miss it out. Let me show you this location. Let's look at this place. Very good, nice place. Yeah, here we go. Here we go, you can see. I'll be showing you this location in the video. I'll be showing you this location in the video. Itakuapoa. Thank you so much. Sign out. Ciao, ciao. KBDC Dr. Erima, Jitahidi Song. I mean, song.